Blog Talk Radio. Bakunzi ba radio Ishakwe, inshuti zacu basangira ngendo, banyarwandakazi, banyarwanda, namwe mwese mwumva iki kiganiro turabasuhuje. Uyu munsi turi kuwa gatanu Nzeri umwaka wa 2020. Iyi ni radio Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe. Tuvugira Washington DC muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tuvugira i Paris mu Bufaransa, tuvugira Helsinki muri Finland, tuvugira ni Geneve mu Suisse. Ndibutsa nanone ko nyine uyu munsi ari tariki 5 z'ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2020. Iki kiganiro cyateguwe ku isaha ya saa 9 za Washington DC, ni ukuvuga mu murwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku isaha ya saa 3 z'ijoro isaha y'i Kigali mu Rwanda, isaha ya saa 3 z'ijoro mu Bufaransa, i Paris mu Bufaransa, isaha ya saa 4 z'ijoro i Helsinki muri Finland. Murakigezwaho na Sixbert Musangamfura. Abatumire muri iki kiganiro ni Dr. Nkiko Nsengimana na Bwana Blaise Nicyoribera. Nagira ngo mbanze numve niba twumvikana neza muri studio bagezemo, hanyuma dutangire ikiganiro. Nagira mpere kuri Dr. Nkiko Nsengimana. Uraho urakomeye, wasuhuza batwumva? Uraho muvandimwe Musangamfura Sixbert. Ndagushuhuje ndi muvandimwe Nicyoribera Blaise. Nshuhuje abanyarwanda bose, nashuhuje abakunda u Rwanda n'abakunda Afurika bose. Nizeye ko tugira ikiganiro cyiza, tugira icyo twungura kuba twumva. Murakoze. Urakoze cyane, ndagusuhuje nanjye Dr. Nkiko Nsengimana. Komera aho ngaho iwanyu mu Busuwisi. Nagira ngo numve niba na Bwana Blaise Nicyoribera w'Ipari mu Bufaransa, niba nawe twumvikana neza. Ndagira ngo anasuhuze abatwumva, kandi ndamusuhuje nawe. Mukomere cyane, ndabumva neza cyane, ndabashuhuje kandi shuhuje abatwumva bose, bifurije amahoro. Mukomere rero, ndumva twumvikana neza. Ndibutsa abatwumva ko iyi ari radio Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Tukaba turi ku itariki 5 z'ukwezi kwa Nzeri, ni ukwezi kwa 9 mu mwaka wa 2020. Muri iki kiganiro mumaze kumva abatumire Dr. Nkiko Nsengimana na Bwana Blaise Nicyoribera, mukaba mukigezwaho na Sixbert Musangamfura. Iki kiganiro rero nk'uko mumaze kubimenyera, ni igice cya gatatu cy'ibiganiro twatangiye bivuga ku ishema ry'umwirabura. Ubundi twavuze ishema ry'umunyafurika, ariko mu by'ukuri icyo dushaka kubana ishema ry'umwirabura. Mu gice cya kabiri duheruka kubagezaho, twavuze ku bintu cyane cyane ku ngero zigaragaza ukuntu abirabura bakomeje kuba ingaruzwamuheto hirya no hino ku isi ndetse no muri Afurika. Aho tutatinze cyane ni mu Rwanda, kuko naho umunyarwanda ni ingaruzwamuheto mu gihugu cye. Turakomereza aho ngaho kuko twari twatanze ingero zimwe na zimwe, turakomereza kuri izo ngero, ndetse tunarebe n'impamvu mu mateka, impamvu twabaye ingaruzwamuheto. Izo mpamvu ni zihe? Harimo
na kiriya cy'uko mbese abantu b'impuzera badushoyeho intambara. Iyo ntambara ikaba imaze imyaka ibihumbi byinshi cyane. Blaise Nicyo araza kubituganiriraho, yanabyanditseho n'igitabo kandi yanabikozeho n'ubushakashatsi bwimbitse. Ibyo twabivuze mu kiganiro cya mbere. Mu kiganiro cya mbere twatangiriyeho nyine ibi biganiro. Muri icyo kiganiro nyine twavugaga ukuntu abanyarwanda, twavuga ukuntu abirabura bagiye bagirwa ingaruzwa muheto hirya no hino. Noneho muri icyo kiganiro tunavuga cyahise ku itariki 16 z'ukwezi kwa munani mwaka wa 2020. Twasobanuye impamvu muri rusange twiyemeje gukora ibiganiro ku ihungabana ry'ishema ry'umwirabura. Ari nabwo nyine twavuga ko twagomba gukomereza kuri ziriya ngingo. Ndibutsa nyine ko ubushize twavuze ku ngero zimwe na zimwe zigaragaza ukuntu abirabura bakomeje kuba ingaruzwa muheto n'inganzwa. Uyu munsi turakomereza aho ngaho ariko tugana ku mpamvu twabaye dutyo, nibinashoboka igihe nikitwemerera tuze no kureba niba mbere yo kuba inganzwa n'ingaruzwa muheto abirabura barigeze kuba ku isonga ku isi, cyangwa se bakagira ubwo bari ibirangirire. Ndavuga ubwo mu mateka y'abirabura, cyane cyane mu mateka ya Afurika. Ariko mbere yuko tujya kuganira kuri icyo kiganiro cy'ishema ry'umwirabura, nagira ngo tuvuge ku kibazo cyihutirwa kiro kivugwa cyane muri iyi minsi, ishimutwa n'ifatwa ry'umunyapolitiki Bwana Paul Rusesabagina, umuyobozi w'ishyaka PDR Ihumure, wagaragajwe n'ikigo gishinzwe amaperereza mu Rwanda ku wa mbere w'iki cyumweru. Nyine icyo kigo kivuga ko kimwerekana ko cyamutaye muri yombi ku bufatanye cyavuga ko cyagiranye n'ibindi bihugu by'amahanga. Ubwo turabivugaho, tureba amakuru arebana n'icyo kibazo ageze hehe, noneho tunavuge icyo tubitekerezaho. Nagira ngo mpite ntangire nk'ijambo Dr. Nkiko Nsengimana agire icyo tubwira ku bijyanye n'ishimutwa rya Bwana Paul Rusesabagina. Dr. Nkiko Nsengimana. Urakoze uvandimwe Musangamfura, kimwe nawe n'abandi bose twumvishe itangazo ry'ikigo rishinzwe guperereza imanza mu Rwanda, bavuga yuko ngo bafashe Paul Rusesabagina, ngo bafashijwe n'ibihugu byinshi batavuze ibyo ari byo, bakaba baramugejeje mu Rwanda. Ibyo bintu maze kubyumva numvishe ari ikintu cy'agahomamunwa, kuko Paul Rusesabagina ni umuntu ufite izina rigaragara kubera ibikorwa byiza byinshi yakoze. Ni umuntu tuzi yuko mu gihe cy'itsembabwoko ry'Abatutsi ari umuntu wakijije abantu benshi barenze 1000, aho yakoraga agakora ku buryo rwose babona umutekano uhagije, kugeza igihe bashoboye kuvira aho bari bihishe. Ni umuntu rero bigaragara rwose wakoze igikorwa gikomeye cyane cyo gukiza abantu, cyo gukiza Abatutsi n'Abahutu benshi nabo bari bahahungiyeho, nabo bakurikiranwaga. Kumva rero ngo yafashwe n'u Rwanda, ngo kuko u Rwanda batumvikana, badafite imyumvire imwe na politiki, umuntu bakamushisha itabona, bakamufata ngo tukumva ngo yageze mu Rwanda, n'ibintu by'agahomamunwa biteye rwose kwibaza cyane, kuko ntabwo umuntu agomba gukurikiranwa gutya mu bintu rwose by'igitugu bitumvikana. Ukumva umuntu ngo yageze mu Rwanda, ukumva barabyigamba,
ko bashimusa umuntu. Ikibabaje kandi ni ukuvuga ati bamushimuse bafatanyijwe n'ibihugu bimwe na bimwe. Numva rero yuko ibyo bihugu byafatanyije nabo bifite rwose uruhare rukomeye mu kuba barishe umutekano n'amategeko y'umuntu areba nyine uburenganzira muntu. Ni ibintu rero rwose bibabaje cyane. Twizeye yuko ibihugu nk'Ububiligi, kuko afite ubwenegihugu ni Umubiligi, afite ubwenegihugu bw'Ububiligi. Twizeye yuko Ububiligi buzakora ibishobotse bwose kugira ngo uwo muntu bamugarure, washimuswe, kubera ukuntu bamenye neza ukuntu yashimuswe. Nyuma umuntu bamugarure agaruke mu gihugu cye, nizeye ko na Etats-Unis za Amerika nazo yarahaye umuturage waho uhatuye, uhafite uburenganzira bwuzuye, bari baramuhaye n'umudari w'ikirenga kubera nyine igikorwa yakoze. Ko nabo bazakora ibishoboka byose, leta igakora ibishoboka byose kugira ngo Rusesabagina agaruke, niba ashaka kongera kuba muri Etats-Unis habe, cyangwa se niba ari mu Bubiligi. Rusesabagina afite ubwenegihugu, afite rero ibyo bihugu bifite rwose muri diplomasi bifite inshingano yo kumurengera. Nkeka yuko amategeko y'u Rwanda, nta muntu wavuga ngo aragendera ku mategeko y'u Rwanda, kuko ntabwo nizera yuko sinizera yuko kuva Rusesabagina avuye mu Rwanda, sinizera yuko yakomeje kugira pasiporo y'u Rwanda. Niba nta pasiporo y'u Rwanda rero afite, niba nta ambasade yiyandikishijemo yo mu Rwanda, uzi ko amategeko yaho bavuga yuko icyo gihe baba batakikubonaho nk'umunyarwanda. Ubwo rero ni abantu bashimuse umuntu utari umunyagihugu wabo. Ibihugu afite ubwenegihugu cyangwa atuyemo bifite inshingano ikomeye, nk'uko muri diplomasi bigenda, yuko uwo muntu bakora ibishoboka byose, ataravuga ngo agire urubanza rwiza, ahubwo barebe uburyo bamuvanayo agaruke mu gihugu ashatse cy'Ububiligi cyangwa se cya Etats-Unis. Ntabwo rwose ni ibintu biteye ishozi, bivuye rwose biteye ishozi kubona mu bihugu ubu ngubu ibintu nka biriya bishoboka, byo gufata umuntu bagashimuta umuntu ukabona barabyigamba. Mbese nicyo naba mvuzeho, mfite byinshi nabivugaho, kubona igihugu, abantu bafatanya n'igihugu, umukuru wacyo yarakoze amarorerwa, yakoze ibyaha bikomeye by'inyokomuntu na jenoside, ukabona umuntu abantu bari rukankira gufatanya nawe, bashyira umuntu ngo ni uko ari umuntu urwanya ubutegetsi, utavuga rimwe n'ubutegetsi. Biteye ishozi. Twizeye rwose yuko ibihugu n'abantu twese dukomeza kwamagana kugira ngo rwose ibintu bigaruke mu nzira, amazi atararenga inkombe. Murakoze. Urakoze cyane Dr. Nkiko Nsengimana. Ndagira ngo ndibutse nyine ko tuva ku kibazo kijyanye n'ishimutwa rya Bwana Paul Rusesabagina, wafashwe nyine leta y'u Rwanda mu ijwi ry'abahagarariye ikigo gikora amaperereza y'ibyaha cyitwa RIB, nibo batangaje ku itariki 31 Kanama umwaka wa 2020, bavuga ngo baramenyesha abanyarwanda n'amahanga ko binyuze mu bufatanye n'amahanga Paul Rusesabagina yafashwe, ngo akaba ari mu maboko yabo. Bakanavuga ngo Rusesabagina arakekwa kurema no kuyobora umutwe w'ihuriro ry'imitwe y'iterabwoba yitwara gisirikare, igizwe n'abahezanguni, irimo MRCD na PDR Humure, ikorera mu bice bitandukanye mu karere no mu mahanga.
bakanongeraho ko ngo hari hashize igihe Rusesabagina akiriho impapuro mpuzamahanga zisaba ko afatwa agashyikirizwa ubutabera kugira ngo abazwe nyine ku byaha u Rwanda rumukurikiranyeho. Mu by'ukuri iryo tangazo niryo ryatumye isi yose imenya ko Paul Rusesabagina yashimuswe akaba yarageze mu maboko ya leta y'u Rwanda, nubwo biriya bavuga ngo ni ubufatanye n'ibihugu by'amahanga, amakuru twakurikiye kugeza ubu ngubu ubwo bufatanye ntibugaragara. Paul Rusesabagina afite ubwenegihugu bw'igihugu cy'Ububiligi. Ababiligi, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yandikiye u Rwanda isaba ibisobanuro bijyanye n'ifatwa rye. Leta Zunze Ubumwe za Amerika igihugu nacyo afitemo nyine atuyemo, mbese afite uburenganzira bwo kubamo. Icyo gihugu nacyo cyahamagaye ambasaderi w'u Rwanda kimubaza ibijyanye n'ifatwa rya Paul Rusesabagina. Ubwo ni ukuvuga ko cyari gikeneye kumva kibibwiwe mu nzira za diplomasi, kumva icyo leta y'u Rwanda ibwira leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri iryo fatwa. Byagenze bite, bamukurikiranyeho iki, ari hehe? Ibyo bahamagaye ambasaderi w'u Rwanda bagirana ibiganiro nyine bikubiyemo ntabwo byatangajwe, uretse gusa ko ushinzwe wungirije umunyamabanga w'ububanyi n'amahanga ushinzwe Afurika yavuze yuko bavuganye na ambasaderi w'u Rwanda, bakaba basabye u Rwanda nyine bavuze ko bazakurikiranira hafi iby'urubanza rwe, umutekano we, kandi banifuza ko yagira urubanza nyine rukurikije amategeko, kandi urubanza nyine rudafindafinze nk'imanza zisanzwe zikorerwa mu Rwanda, cyane cyane imanza ziriho abanyapolitiki. Ahandi ikindi gihugu abantu bakekaga ko u Rwanda rwavuga ko bagiranye ubwo bufatanye ni igihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, kiriya kirimo Dubai, kuko Dubai niho mu by'ukuri yafashwe yaturutse, bakanavugamo n'igihugu cya Zambia. Ikigaragara ni uko nk'izo Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zatangaje ko zitigeze zibona izo mpapuro mpuzamahanga zisaba ko yafatwa, ntazo bigeze babona, ndetse banavuga ko batigeze baganira n'uwo ari we wese ku byerekeranye n'uko Paul Rusesabagina yashakishwaga. Ni ukuvuga rero ko ibyo bita ubufatanye n'abo ngabo nta byigeze bibaho. Hanyuma ibisigaye yenda nabyo bizamenyekana neza. Ibya Zambia uko biri kose, muri Zambia ntabwo ariho yari ari, yafashwe aturutse i Dubai mu buryo bugaragara nk'ishimutwa. Dr Nkiko Nzeyimana, urakoze kudusobanurira nyine uko ubona icyo kibazo. Nanjye nagira ngo yenda mbere ko ntanga igitekerezo cyanjye nk'ijambo na Blaise nicyo ribera agire icyo tubwira kuri iri shimutwa, hanyuma nanjye mbone akanya ko kugira icyo mbivugaho, ubundi dukomeze ikiganiro twateguye uyu munsi. Bwana Blaise nicyo ribera. Urakoze cyane. Ndumva nta bintu byinshi nabivugaho birenze ibyo Bwana Nkiko amaze kuvuga, kuko nk'uko bigaragara Rusesabagina ntabwo yafashwe, yarashimuswe koko. Yashimutswe mu mahanga, ashimutwa n'inzego z'umutekano w'u Rwanda mu buryo butumvikana neza, kubera ko izo mpapuro bavuga zimufatisha ntabwo sinzi niba hari uwigeze zibona muri mwebwe, ariko ntazo nigeze mbona. Sinzi ku buryo umuntu atamenya neza rwose ikintu yaba ashinjwa n'u Rwanda, uretse wenda kuba ari umuntu utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda nkatwe twese. Bikaba bivuga ko igikorwa cyamukorewe ni igikorwa gishobora gukorerwa umunyarwanda uwo ari we wese utavuga rumwe na buriya butegetsi. Ndetse Rusesabagina we agira n'amahirwe, n'umuntu uzwi cyane, akaba niyo mpamvu mubona ko amahanga yose yateye hejuru. Ariko murazi ko hari abandi bantu benshi bashimutwa buri munsi, cyangwa bashimutswe mu bihe byahise, ntibanavugwe bakagenda gutyo
nk'ibimonyo bikandagiwe ntagire umuntu ubivuga. Ni ingeso mbi rero cyane ku buyobozi bw'u Rwanda, ni ingeso mbi tugomba kwamagana. Ntabwo biriya bintu bikwiye gukomeza. Ntabwo numva ko bihesha ishema igihugu cyacu cyo kujya gushimuta abantu mu mahanga, cyane cyane ari n'abanyarwanda. Mbese bigaragara ko abayobozi b'u Rwanda bakomeje kwitwara ku banyarwanda rwose nk'abakoloni, nk'abanyamahanga baje gukoloniza abanyarwanda, kuko biriya ntabwo nta kindi gihugu gishobora kubikorera umwenegihugu wacyo, ntibishoboka. Nzi ko hari hano mu Bufaransa hari bwigeze gushimuta nk'umuntu nka Carlos, wari umugabo w'iterabwoba, w'icyamamare cyane mu iterabwoba, yarashimutswe ariko ni umunyamahanga. Ariko nta hantu tugeze twumva ko Ubufaransa bwagiye gushimuta Umufaransa uyu n'uyu, kandi hari Abafaransa benshi bahigwa kubera ibyaha binyuranye. Nta hantu twigeze twumva Abanyamerika bagiye gushimuta Umunyamerika uyu n'uyu, kandi tuzi ko hari Abanyamerika bahigwa cyane nk'uriya muhungu yitwa Nderasi, nkimwibuka izina, wigeze watangaje, yitwa Snowden. Snowden. Ndumva ari nk'umwe mu Banyamerika bahigwa cyane, ariko ntabwo Abanyamerika barota bajya kumushimuta mu mahanga nk'aho bashimuta umunyamahanga, ntibishoboka. Ariko ari umunyamahanga nzi ko bashyiraho uburyo bwose bushoboka kugira ngo bamushimute. Urumva ko abayobozi b'u Rwanda bafite ingeso mbi cyane zo kwitwara nk'abanyamahanga mu gihugu cyabo. Sinzi wenda niba mu mitwe yabo no mu mitima yabo ari uko biyumva nk'abanyamahanga bari gukoloniza abanyarwanda. Ubwo icyo gihe abanyarwanda natwe tugomba kubikuramo isomo, wenda tukumva ko tugomba kwirwanaho tukikiza abanyamahanga. Muri make rero icyo nabivugaho ni uko biriya bintu ni byo kwamaganwa n'ingufu zose, ntabwo ari ibintu tugomba rwose kwihanganira mu gihugu cyacu. Murakoze. Urakoze Bwana Blaise nicyo ribera. Nanjye nagira ngo nunge mu ryawe n'irya Dr. Nkiko Nsengimana. Turamagana iriya mikorere ya leta y'u Rwanda ikomeje ibikorwa byo gushimuta, kwica abanyapolitiki batavuga rumwe nayo, abatavuga rumwe na leta FPR-DMI Kagame, bikorerwa mu gihugu no hanze yacyo. Turasaba kandi leta zifite leta nk'iyo Bwana Paul Rusesabagina yari afite ubwenegihugu, ndetse n'indi leta yari afite uburenganzira bwo guturamo. Ubwo ndavuga leta y'Ububiligi na leta zunze ubumwe za Amerika, gukora ibishoboka byose kugira ngo barenganure, batabare uwo munyapolitiki washimuswe. Igikorwa cyo gushimuta ni igikorwa cy'iterabwoba mpuzamahanga kigomba kwamaganwa, aho kugira ngo ibyo bihugu usanga bishishikajwe no kuvuga ngo hakenewe ubutabera bunyuze mu mucyo. Ubutabera bunyuze mu mucyo buba bwarapfuye rugikubita, kuko iyo habaye imwe shimutwa ni ukuvuga ko mu by'ukuri bwa butabera bunyuze mu mucyo buba butagishobotse, buba bwangiritse, kubera ko n'inzira biba byatangiremo ari inzira zinyuranye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Leta ubundi mu busanzwe, leta iyo ari yose ifite ubushobozi bwo kuba yashimuta abantu, kuba yakwica abantu, kuba yahonyura uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Ifite ubwo bushobozi leta aho iva ikagera, kubera ko iba ari leta. Ariko leta ntizibikoresha kubera ko bibangamiye cyangwa bibusanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, kandi bikaba ari n'ibintu binagayitse cyane, n'amategeko mpuzamahanga akaba atabyemera. Ni ukuvuga rero ko ishimutwa rya Paul Rusesabagina rikwiye guhagurutsa ibihugu binyuranye n'ibindi bihugu byose biharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu, bikwiye guhaguruka bigafatira u Rwanda ibihano, kugira ngo u Rwanda rwumve ko kujya gushimuta abatavuga rumwe na leta ya FPR-DMI mu mahanga no kubica, ko ibyo bintu bidashobora kwemerwa n'urubuga rw'amahanga.
ni ngombwa rero ko tubivuga mu ijwi riranguruye kandi tubitsindagira ko byanze bikunze hakwiye gushakwa ingamba zatuma bwana Paul Rusesabagina asubizwa uburenganzira bwe. Ibihugu cyane cyane igihugu cy'Ububiligi, igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ibindi bihugu bikomeye ku isi bikurikirana cyangwa se bifasha u Rwanda ko bihaguruka bigashyira igitsure gihagije kuri leta ya Paul Kagame kugira ngo yumve ko kujya gushimuta abatavuga rumwe nawe mu mahanga, kubica no kubafungira ubusa no kubahimbira ibyaha, ko ibyo bintu bidashobora kwemera. Ibyo birareba cyane cyane za leta, ibihugu bitunze u Rwanda, biruha amafaranga, biruha n'ubuvugizi. Ibihugu byimitse ubutegetsi bwa Paul Kagame bikaba bikomeje no kubuha ubuvugizi. Nagira ngo dukomeze ikiganiro cyacu tujya ku byo twateganije kuganiraho uyu munsi ku ishema ry'umwirabura, igice cya gatatu. Ndibutsa ko twakoze ibindi bice nyine bibiri, tukaba tugeze ku gice cya gatatu. Mu gice cya kabiri, mu gice cya mbere niho twasobanuraga impamvu twatangiye gukora bino biganiro, twiyemeje gukora ibi biganiro. Yenda naza guha ijambo Blaise Nicyo Ribera kaza kugira nk'akantu gato yavuga ku bijyanye n'impamvu twasanze ari ngombwa gukora ibiganiro kuri iki kintu kijyanye n'ishema ry'umwirabura, ishema ry'umunyafurika n'ishema ry'umunyarwanda. Ukuntu nyine umwirabura akomeje kuba ingaruzwamuheto hirya no hino, bityo tugasanga ari ngombwa ko haba ku kantu ko kugira ngo dukangura abantu tubereka ko ishema ryabo ari bo bagomba kuriharanira mbere na mbere, kandi tunerekana ko ishema iryo shema abantu bararihoranye, riza kugenda nyine abanzi b'abanyafurika bagenda bakora uko bashoboye kugira ngo umunyafurika bamuteshe agaciro, bamukerese ndetse nawe bamwigishe kwisuzugura no kugirira nabi abandi banyafurika bagenzi be. Ni nk'urwo rugero twatanga rwa bwana Paul Rusesabagina, kubona leta nyafurika ijya gushimuta undi muntu w'umunyafurika w'umwirabura, ijya kumushimuta ngo igiye kumucira urubanza, ugasanga babivuga bidoga ari ikintu gikomeye cyane bakoze, bibagirwa ko nabo ubwabo muri iyo leta nabo ubwabo babaye impunzi. Wibaze iyo baza kugenda bashimutwa batoratorwa nk'inkoko hirya no hino aho bari bari, uko byari kugenda. Ni ikintu kigayitse cyane rwose. Ni nayo mpamvu ibi biganiro mbese bigamije gukangurira abantu, abanyarwanda n'abandi bashobora kubumva ururimi tuvuga. Ni ibiganiro bigamije kubakangurira yuko bagomba guharanira ishema ryabo. Iryo shema ni uburenganzira bw'umunyafurika, ni icyubahiro cy'umunyafurika, ndetse n'iyo myifatire y'uko umunyafurika agenda agatoteza n'umunyafurika nayo tukayamaganira kure. Ubwo navuga ntiyenda Blaise Nicyo Ribera yaza kutubwira gato kuri ibyo twavuze, tuvuga impamvu twiyemeje gukora bino biganiro. Hanyuma mu kiganiro cy'ubushize twari twavuze ku ngero zimwe na zimwe zigaragaza ukuntu abirabura bakomeje kuba ingaruzwamuheto. Turakomereza aho, hanyuma nituhava tujye ku mateka ajyanye n'ukuntu mbese amateka ajyanye n'impamvu zituma umwirabura agabwaho ibyo bitero kugira ngo abe inganzwa, abe ingaruzwamuheto. Igihe nikitwemerera kandi turaza no kureba, turaza no kuganira ku mateka y'abirabura kuva igihe twamenye nyine amateka y'abantu kuri iyi si. Tugire bimwe na bimwe twagenda tuvugaho kugira ngo twerekane ko umwirabura mu by'ukuri mbere y'uko ahinduka inganzwa n'ingaruzwamuheto yigeze kugira ishema n'icyubahiro, ku buryo abandi bavuga mu yindi migabane y'isi baje kureba ibyo abirabura bagezeho, uretse ko n'abirabura banatuye no muri iyo migabane bagenda batsembatsembwa hirya no hino. Nagira ngo rero nk'ijambo Blaise Nicyo Ribera ahite atubwira mu ncamake rwose cyane
kuri icyo twasubire mu kiganiro cya mbere tuvuga ku mpamvu zatumye tuba twiyemeje gukora ibiganiro kuri bifitiye inyito abe yagira icyo abivugaho noneho duhite dukomereza aho twari tugeze ubushize. Bwana Blaise urakoze. Muri makeya ikigamijwe muri icyo tugamije muri ibi biganiro ubundi aho tuganisha, aho dushaka gutura ikivi ni ku bumwe n'ubufatanye bw'abanyafurika, no ku bwijajare no ku buyanja bw'abanyafurika, ibyo twakwita renaissance africaine. Ni ukumvisha abanyarwanda mbere na mbere, kubera ko tuvuga ikinyarwanda, ndumva ari nabo batwumva bonyine, n'abandi bumva ikinyarwanda nk'abarundi n'abaturanyi bo mu nkengero z'u Rwanda, kubumvisha ko ubumwe bwonyine nibwo bushobora gutuma twongera gusubira mu mwanya twahozeho, mu mwanya wo kwisonga twahozeho. Ibyo tuzabireba nyine mu kiganiro cy'inshuro ya gatatu, ku ngingo ya gatatu nitubasha kugeraho uyu munsi cyangwa ubutaha. Ubwo rero kugira ngo tubibumvishe, tugomba nyine guhera imuzi icyo kibazo nyine kirebana n'ishema ry'umwirabura, kugira ngo byumvikane neza. Aho turi ubu ngubu ntabwo ushobora kwivura indwara utemera, ntabwo ushobora kwivuza indwara utazi ko urwaye. Aho turi ubu ngubu rero twarabibonye, twabonye ko turi mu bihe nyine turi inganzwa z'abanyamahanga, ko turi inganzwa hafi mu nzego zose. Mu kanya turi burebe ko kuba turi inganzwa hari impamvu, ntabwo ari ibintu by'impanuka byatuguye hejuru gutya. Ibyo rero byamara kumvikana, bikaba byatuma abatwumva biyiminjiramo akanyabugabo, bagahindura imitekerereze, noneho tukareba uburyo dukora tujyana nyine aho ngaho dushaka ho guhesha umwirabura uburyo bwo kongera gusubira ku isonga, kuko ntabwo twahora turi inganzwa buri gihe, tubonwa nk'abantu badashyitse, turabasabirizi. Ntabwo twahora muri ibyo ngibyo. Ndumva ko igihe cyari kigeze, turacyari ko igihe cyari kigeze cy'uko nyine twongera kwitera akanyabugabo kugira ngo tube abantu nk'abandi, ndetse tunabasumbe, dusumbe abandi nk'uko tugeze kubasumba. Ndumva ari icyo nabivugaho ku birebana nyine n'impamvu zatumye dutangira ibi biganiro. Ubwo niba ushaka ko nkomeza rero aho twari twarangirije ubushize. Urakoze cyane, ushobora guhita rwose ukomeza, ijambo ni ryawe, tugakomereza aho twari tugeze ubushize. Ndumva twaravuga ku ngero zigaragaza ukuntu abirabura bakomeje kuba inganzwa n'ingaruzwamuheto hirya no hino ku isi, tutibagiwe no muri Afurika ndetse no mu bihugu bakomokamo. Niho nigeze kuvuga nti no mu Rwanda umunyarwanda yabaye ingaruzwamuheto. Ibyo byose iyo tuvuze umwirabura, byumvikane ko umunyarwanda nawe agomba kwiyumvamo, kuko iyo urebye umwirabura nk'umwirabura ku isi hose tubayeho kimwe, turi mu bibazo bimwe. Yaba umwirabura uri mu Rwanda, yaba umwirabura uri muri Senegal, yaba uri mu Bwongereza, yaba uri muri Brazil, yaba uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yaba uri mu Buhinde, mu Bushinwa, twese tubayeho mu buryo bumwe, mu buryo budatandukanye.
ndetse n'ikibabaje kurenga nuko usanga nyine nk'abirabura bari muri Afurika bitwa ko bari iwabo ku ngobyi yabahetse, usanga nyine naho bari mu bibazo nk'ibyo umwirabura uri muri Brazil ashobora kugira, cyane cyane ibibazo birebana n'umutekano. Kurabona nko muri Brazil abirabura birwa babica buri munsi, ni kimwe no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika turabibona kubera ko amatangazamakuru abivuga bikatugeraho, ariko nk'ibibera muri Brazil no muri Amerika Latine muri rusange ntabwo bikunze kutugeraho, wenda kubera n'ikibazo cy'indimi n'iki, ariko naho birirwa barasa buri munsi nk'abarasa udukwavu. Nibyo yenda nakunganira aho ngaho nkavuga yuko amakuru no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika burya tumenya ni make ugereranyije niba byabaye, kubera ko itangazamakuru riri mu maboko y'abera, riri mu maboko mbese y'abo ngabo basa naho bavugira cyangwa se basa n'abavugira abo bose nyine biyemeje guhirimbiza umwirabura. Nibyo kuko nko mu bihugu by'Abarabu n'aho abirabura baricwa buri gihe, hari aho abirabura rwose bagizwe bacaka. Numva twarigeze mu kiganiro cya mbere, numva twarabivuze tuvuga nko muri ndibaza ko ari muri mu gihugu cya Libani, ndibaza ko ariho twavugaga icyo gihe, ukuntu abirabura rwose bicwa n'ababishe ntibanakurikiranwe, nahara muri za Arabia Saudite, no muri za Arabia Saudite ugasanga hari naho bakivuga n'ibintu byo gukona abirabura barinda ariya mazu, ibikomerezwa byo muri by'Abarabu, ariya mazu bishyiramo abagore nyine, noneho ugasanga hari abirabura bakora aho ngaho baba barakonwe kugira ngo yenda babe nyine bizewe ko bashobora gukora aho ngaho, bavuga gushahurwa, barashahuwe nyine kugira ngo hatagira urarikira umwe muri abo bagore cyangwa ngo ararikirwe n'umwe mu bagore baba barinze. Ibyo rero ni ibintu bitambuka ntihagire ugira icyo abivugaho koko, kubera ko itangazamakuru mpuzamahanga cyangwa n'ayo makuru ubwayo, hari igihe ayo makuru ubwayo nta n'uburemere bayaha, bakumva nta n'icyo avuze, ari ibintu bisanzwe, kuko nk'uko twabivuze hari igihe hari ibibazo twabivuze mu kiganiro ndibaza igiheruka, aho bajyaga n'impaka ahubwo banavuga bati umwirabura yafatwa nk'umuntu nk'abandi, ese umwirabura ni umuntu nk'abandi? Ndibaza ko no muri Kiliziya Gatolika hari igihe higeze kuba amanama mpuzamahanga yarakomeye cyane, nabo bibaza kuri icyo kibazo cy'umwirabura niba agira roho, ibintu nk'ibyo ngibyo. Nagira ngo Blaise nicyo ribera ukomeza ijambo. Nuko rero ubwo nyine bikumvikana ko ikibazo kireba umwirabura aho ariho hose, umunyarwanda agomba kumva ko nawe kimureba, kandi ko kigomba kumuhangayika nk'aho kibaye ku muvandimwe we bavuka mu ndimwe kuri se na nyina. Igitangaje rero nyine ugasanga nk'ibyo bibazo by'umutekano muke cyane bibera ku birabura bari mu bihugu twakwita ko atari ibyabo, ari ibinyamahanga, usanga binabera ku birabura bari mu bihugu byabo. Urabona nko mu Rwanda uburyo inzego z'umutekano zitwara ku banyarwanda, ubona ko mbese usanga nkaho nta sano izo nzego z'umutekano zifitanye n'abanyarwanda, zifata abanyarwanda nk'abanyamahanga cyangwa se ubwazo zikitwara nk'inyamahanga ku banyarwanda. Urumva ko ni ibintu bihangayikishije cyane. Ibyo byose kandi nyine bikaba bituruka kuri ibyo bibazo byo kuba turi inganzwa hose ku isi, kubera ko ntitwibagirwe ko ziriya nzego z'umutekano ubushize ndumva nayo nabivuzeho ko ni inzego zihabwa imyitozo n'abanyamahanga, cyane cyane n'abanyamerika n'abongereza ndetse n'abayisiraheli. Iyo wize nk'amateka y'ukuntu inzego z'imitekano zimwe na zimwe zagiye zishingwa, nk'inzego za gipolisi z'abanyamerika zashinzwe ari ukugira ngo zirinde abirabura abazungu. Urumva, kugeza n'uyu munsi usanga
muri za centre zimwe na zimwe z'imyitozo usanga abapolisi b'abazungu bitoreza ku mashusho y'abirabura bayarasa. urumva ibyo bintu ni ibintu ku mitekerereze, ku bwonko, kuri psychologie bigira ingaruka. ntabwo ari ibintu innocent. Sinzi ukuntu umuntu nibyo n'ubundi hari ikintu gisa naho rwose abazungu basa naho bahuriraho cy'uko umwirabura berekana ko ari umuntu utuzuye. No mu mafilime aba arimo abazungu n'abirabura, uzarebe nk'abirabura bicwa nabi cyane kugira ngo nyine berekane ko ari rwo rubakwiye. Kimwe n'uko baba banerekana ko ari abantu yenda uko bitwara ku bibazo binyuranye, imyifatire yabo iba ari imyifatire mbese bashyira mu rwego rwa kabiri, atari urwego nk'urw'abandi baba bari. Icyo kintu barakigira koko, kandi nk'uko wigeze kubivuga, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikibazo cy'abirabura n'ubundi bari bafite nk'abacakara, bari barabaguze kugira ngo bakoreshe, kandi abari barabaguze umwirabura yabaga ari itungo rye, ryabaga ari itungo rye, ku buryo yarwaraga akamwicaho kugira ngo abe yanamushya amuvuze. Byari itungo rye akoresha uko ashaka aho ashakiye. Uburyo rero imibanire y'abirabura n'abera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatangiye muri ubwo buryo, ku buryo kugira ngo nubwo hashize imyaka myinshi cyane kugira ngo icyo kintu kive mu bantu bigera aho bareshya, icyo kintu, iyo nzira iracyari kure cyane. Ntabwo bishoboka. Urumva abo bantu rero nibo batoza inzego z'imitekano zacu mu Rwanda no mu bindi bihugu byose bya Afurika. Ugasanga abanyafurika noneho baritwara ku banyafurika nk'uko abo bazungu bitwara ku birabura iwabo. Urumva ko ni cya kibazo nyine n'ubundi cyo kuba tukiri inganzwa, tukiri mu bukoroni bw'ubwonko. Ni ukuvuga ngo nubwo abakoroni baragiye badusohotsemo, ariko ubukoroni buracyaturimo. Nibyo tuza no kureba mu rugero ndibuze kuvuga ku birebana n'imico na gakondo, aho usanga nyine naho turi inganzwa. Nuko ndetse ndumva nahita nkivugaho nk'urugero nyine nka rumwe mu ngero zerekana uburyo tukiri inganzwa. Ubushize hari izo twagiye tunyuramo nyine, zirimo n'izo zirebana umutekano, zirebana n'imiyoborere y'ibihugu byacu, uburyo kugeza uyu munsi nta gihugu kimwe na kimwe cya Afurika cyihitiramo abayobozi uko bikwiriye, n'ibyitwa ko binyuze mu matora, byitwa ko ari demokarasi n'ibiki. Ibyo byose ntawe uzatorwa atarabonye amavuta y'umugisha y'igihugu iki n'iki gihatse uwo mukandida. Twarabibonye no mu nzego zirebana n'imibereho myiza y'abaturage, aho usanga inzego zose ziri mu maboko nyine y'ibyo bihugu biduhatse, bibinyujije mu mashyirahamwe yabo, ariya bita ko yita ku mibereho myiza, afasha amashyirahamwe y'abagira neza, ndetse n'ayitwa ko aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu. ngira ngo muzabona ko ayo mashyirahamwe yitwa ko aharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu yamagana buri gihe ibibera iwacu, ariko ntiyamagane ibibera iwabo. Ntabwo mwari bwumve izo za Amnesty International, za Human Rights Watch zitunga gatoki nyine nka buriya bwicanyi bubera kubirabura muri Afurika nako muri Amerika. Hano mu Bufaransa naho burya abirabura baricwa cyane cyane muri za komisariya, ariko ntibisakuze cyane. Ariko Amnesty International nizo za Human Rights Watch ntabwo babitunga gatoki. Niyo babikozeho za raporo buri mwaka birasohoka bikandikwa, ariko ntago bajya mu binyamakuru ngo babisakuze n'ibiki n'ibiki.
kubera ko nabyo nyine mu by'ukuri ari imwe mu ntwaro abatuganje bakoresha kugira ngo bakomeze kudutsikamira no kutuganza. Ikindi kimenyetso rero kiri mu rundi rugero natanga cyerekana ko turi inganzwa, ni ikintu wenda gisa naho kitagaragara cyane cyangwa se kidateza ibibazo cyane ngo gisakuze, ariko mu by'ukuri aricyo urebye kinatwangiza cyane. Ni ikibazo kirebana n'umuco na gakondo. Iyo mvuze umuco na gakondo hakazamo nyine n'ibyitwa iyobokamana. Mu by'ukuri mu kanya navuga ko abakoloni bagiye, ariko ubukoloni budusigaramo. Inzira ubukoloni bwanyuzemo budusigaramo cyane cyane ni inzira nyine y'ibyitwa ibyo by'iyobokamana, kuko umuco wose w'igihugu icyo ari cyo cyose ushingiye cyane cyane ku iyobokamana. Uretse kurumva n'iryo jambo iyobokamana ntabwo ari ijambo ry'ikinyarwanda cyiza, ni ijambo ry'abazungu ryahinduwe mu kinyarwanda, ariko ntabwo ari ijambo ry'ikinyarwanda cyiza, kubera ko mu kinyarwanda cyiza mu by'ukuri twavuga gakondo, twavuga imihango, nk'uko Musenyeri Bigirumwami yabyise muri cya gitabo cye imihango, imiziro n'imiziririzo, ndakeka. Urabona rero abazungu ndetse n'abarabu, kuko ntabwo byatangiwe n'abazungu gusa, abarabu naho abaho banyuze cyane cyane nko muri iri Afurika y'Amajyaruguru ni Afurika y'Iburasirazuba. Ikintu aho bageraga, ikintu bakoraga cya mbere ni ukubuza abenegihugu bamaze kwigarurira, ni ukubabuza gukomeza gukurikiza imihango yabo, imiziro n'imizirizo yabo, kandi bakabibabuza ku ngufu, bakabategeka ku ngufu gukurikiza imihango, imiziro n'imiziririzo yabo batsinze. Kuko ibyo twita ngo ni iyobokamana mu by'ukuri ni imico, ni imihango, ni imiziro n'imiziririzo yabo badutsinze, y'abazungu, y'abarabu. Ntaho bihuriye no kuvuga ngo ni ijambo ry'Imana. Imana ntaho yigeze ivuga, nta muntu yigeze ivugisha. Iyaba yavugaga n'uyu munsi yakongera ikavuga. Ntabwo byumvikana ko Imana yavuga rimwe gusa ntiyongere nk'aho yavuze igahita iba ikiragi. Iyobokamana mu by'ukuri ni ibyo bisi iyobokamana ni inzira yo kuganza abantu no kubatwara ibyabo, ndetse nabo ubwabo bakabatwara. Kuko urabona ubundi mu ntambara za kera uko byagendaga, iyo igihugu cyateraga ikindi kikagitsinda, cyatwaraga ibintu byose n'abantu ho iminyago. Urumva intambara abarabu badukozeho n'iz'abazungu badukozeho babinyujije mu mayobokamana, icyo bakoze nabo nuko byagenze. Baradutsinze, bamaze kudutsinda, batangira gutwara abanyafurika ho iminyago, batangira no kwigarurira ubutunzi bwacu, ubutaka bwacu, ibintu nk'ibyo. Ariko nyine banatubuza gukomeza za gakondo zacu, gukomeza mu mihango yacu, mu miziro yacu n'imiziririzo yacu. Bongeraho kudutegeka ko tugomba kwitwa amazina yabo. Ndibuka ko njya kubatizwa, njya guhitamo izina ryo kubatizwa, jyewe nashatse guhitamo izina ry'ikinyafurika, ry'ikinyarwanda. Umupadiri mukuru wari wantumije kuza guhitamo izina yarampakaniye. Urumva, yarampakaniye, ampitiramo izina ry'abazungu by'iwabo. Aha rero hari ikibazo cyo kutumva uburemere bw'izina bwo kwita mu mico, mu mihango
y'abanyarwanda n'abanyafurika n'abirabura muri rusange. Guha izina kwita ni nko kurema. Ikintu kitaritwa izina ntabwo kiba kiriho mu myumvire y'abirabura. Ni nayo mpamvu nk'umwana upfuye ataritwa izina, uwo mwana ntabwo aba ni nkaho aba atarigeze abaho muri rusange. Ni ukuvuga rero ngo kutuhatira kwitwa amazina y'Abarabu, amazina y'abazungu, si ikimenyetso gusa cy'uko badutsinze nyine bakatwita amazina yabo nk'uko ujya gucira imbwa warangiza ukayiha izina. Ni n'ikimenyetso cy'uko tubaye ibiremwa byabo, baratwiremeye, baratwihangiye. Urumva? Ni ukuvuga ngo dutaye agaciro, dutaye ubusugire bwacu nk'umuntu, dutaye donc niyo mpamvu badashobora kutwubaha, niyo mpamvu badashobora kutubonamo nk'abantu buzuye, kubera ko turi ibiremwa byabo mu by'ukuri, kubera ko aribo batwitiye amazina. Ku buryo rero kuri uyu munota mu rwego rw'imico, rwa gakondo, rw'imihango, rw'imiziro n'imiziririzo, ubu ngubu ni abirabura bose bo ku isi bakiri rwose kandi biracyakomeza, ntabwo birahagarara, kubera ko urabona ko buri munsi hagenda havuka amadini y'Abarabu, abenshi baragenda baba abayisilamu, abandi baragenda baba abakirisitu b'amoko anyuranye. Donc byerekana ko ubukoroni bwo mu bwonko butararangira, ahubwo bugikomeza kandi bugenda burushaho kugira ubukana n'ingufu. Kandi ibyo bintu abatuganje ni ibintu bumvishije neza cyane, ku buryo babishoramo ingufu nyinshi cyane n'amafaranga menshi cyane. Niyo mpamvu mu bihugu by'Abarabu batanga amafaranga menshi cyane muri Afurika kugira ngo abantu bubake za mosike babe abayisilamu. Ibihugu cyane cyane muri Amerika nabo bagatanga amafaranga menshi cyane kugira ngo abantu bayoboke ariya madini yabo anyuranye ya gikirisitu, kubera ko bazi ko niyo nzira yo kunyuramo kugira ngo niba ejo n'ejo bundi bashatse kongera kuza ngo badukoronize, bongere badutware ubutaka, ariyo nzira banyuramo, kubera ko n'ubundi niyo banyuzemo na mbere hose baza kudukoroniza. Kuri iyo ngingo wenda Blaise nagira ngo wenda nkunganire no kuyabona nkiko taza kugira ko tutakomeza kumuniganisha amaragira ngo aze kugira icyo avuga, yenda noneho uze gukomereza aho wari ugeze uhazirikane. Akantu gato cyane nagira ngo nshyiremo, kuko utumye ntekereza, hari umuntu w'umushinwa, ni ibintu by'abantu, umuntu w'umushinwa wahuye n'umwirabura baraganira, noneho baganira nyine umwirabura ariho yihuta cyane avuga ko agiye gusenga, agiye kuri kiliziya. Noneho amubaza nyine n'amazina ye, aramubwira, yumva amazina ye ni Igifaransa. Noneho amubaje n'ururimi nyine, ururimi bashoboye kumvikanaho narwo rwa rurimi nyine rw'amahanga. Noneho umushinwa aratanga, aravuga ati ariko se, ati ntabwo mwari muzi Imana, nta gakondo mwagiraga mbere y'uko abo bazungu baza iwanyu? Mbese nta mazina mwagiraga mbere y'uko abazungu baza mu bihugu byacu? Nyine yumvise umuntu ubamubwiye amazina, nyine yumva ari aya mazina dufite y'abazungu. Ubundi arumirwa cyane, ati se nta ndimi mwavugaga? Basanze muri ibiragi ku buryo mutavuganaga hagati yanyu, noneho mufata indimi zabo ngo ziba arizo zituma mushobora kumvikana n'amahanga. Nyine yaratangaye cyane, aravuga ati birumvikana ko abanyaburayi mbese ubukoroni bwabo buracyakomeza kandi bufite imizi miremire cyane, ku buryo muzigobotore bizatwara igihe kirekire. Anavuga ati rero natwe nituramuka dukomeye tugakorana cyane,
ejo tuzasanga mwitwa ba Zhao Ziyang, mwitwa bande amazina ye rwose ku buryo mu by'ukuri umwirabura ni iciro ry'imigani. yarangiritse cyane, twarangiritse abantu cyane. bo baturuka mu nyine ndavuga abantu bo muri iyo mico yindi, iyo batureba barumirwa neza neza. Nitwe twenyine nubwo twakoronijwe, nitwe twenyine twakomeje kwizihirwa muri ubwo bukoroni kugeza ubu, kuko hari n'ibihugu by'Abarabu byigeze gukoronizwa, hari n'ibindi bihugu byo muri Aziya abanyaburayi bagezemo basa naho bahakoronije, bagera ubwo baza kuhava cyangwa hari naho bakiri, ariko mu by'ukuri ntabwo gakondo yabo ntabwo bashoboye kuyirandura, naho bari bagejeje kuyirandura bayisubiyeho, nabo baraba bafite imico yabo n'ubu bakomeza bahuriyeho, nubwo baba barakoronijwe ariko ugasanga izo za gakondo zabo bakizikomeyeho, cyangwa se bafite n'iryo dini ryabo basa naho bahuriyeho, basa naho bumvikana hari benshi cyane, kandi ikaba ari idini ryaturutse mu by'ukuri mu bantu b'abakurambere babo. Ariko umunyafurika, umwirabura nyine aho bigiye niho aba yari. Kiriya kintu cyo kumvisha umwirabura ko gutera imbere ni ukumera nk'umukoroni, ni ukuvuga kuba wavuga ururimi rw'umukoroni, wakwambara nk'umukoroni, kuba wagenda nk'umukoroni, kuba wagerageza, mbese hari na biriya byo gushaka kwitukuza ngo abantu bose n'abakoroni n'ibindi. Biriya ni ibintu by'abirabura gusa. Nagira ngo yenda na Dr. Nkiko Nsengimana agire uko akunganira aho ngaho, noneho uze gukomereza ijambo aho wari ugeze. Dr. Nkiko Nsengimana. Murakoze, numvaga rwose namureka agakomeza, ariko uko mumpaye ijambo ndagira icyo nongeraho, koko ubundi baca umugani mu Kinyarwanda yuko ingendo y'undi nyine inaniza, kandi koko ubukoroni rero n'ubucakara naho bwaturutse, nuko baduhaye ingendo tugomba kugenda bazi neza, natwe tuzi neza ko uzatunaniza. Urumva ko rero mu kubohoka koko kuri yuko ugomba kugenda wowe ku ngendo yawe kugira ngo utananirwa nyine. Mwavuze rero ikintu kireba ku muco, niyo ntuza ya mbere, niyo nzira ya mbere. Abantu bagomba gukomera ku muco wabo, bitavuga ko umuco ari ikintu kiri aho ngaho gihagaze kidahinduka, ariko kigenda gihinduka mu gihugu, ari abanyagihugu bakihinduriye, bavuga impamvu umuco nk'uyu ugenda ufatika, atari ukuvuga ngo ni uko bafashe ibindi byo hanze gusa batanabitekerejeho. Murebe ukuntu ibintu bikomeye koko. Ejo bundi numvise uko mu Rwanda ngo bagiye kwigisha Icyongereza ngo guhera hari umwaka wa mbere. Ni mu nyumvire, hari ubukoroni se burenze ubwo? Ubundi dufite ururimi rw'Ikinyarwanda, bizwi n'ahantu hose yuko umwana iyo yize mu rurimi rwe ariho afata ibintu neza, cyane cyane mu myaka ye ya mbere. Ariko bavanyeho Ikinyarwanda ngo bashyizeho Icyongereza. Murabona ukuntu twirwa turwana ngo Icyongereza kivanyeho Igifaransa kivanyeho Icyongereza n'ibiki, ukabona nibyo muri politiki birirwaho bashyiraho imbere, aho bashyize imbere ururimi, ahubwo bakiga yuko ubumenyi bwose bushyirwa mu Kinyarwanda. Mbese murebe nk'uko ari ibihugu ubona uko biri kose, nka Tanzania ukuntu byakoze bikora ku buryo rwose uko bishoboye ibintu byose bishyira mu rurimi rwabo rw'Igiswahili. Ni ikintu rero kuko gikomeye. Umuco nicyo kintu cya mbere, kandi koko nk'uko nabivuze ingendo y'undi irananiza. Nimurebe Ubuyapani, nimurebe Ubushinwa, nimurebe mbese ibihugu byose nabyo birimo kugenda bizamuka nk'uko tubivuze. Ni abantu bakora uko bashoboye bagakomeza umuco wabo, bakiga n'ibintu n'ibikoresho bakoresha nyine byabo, bakareba yenda ukuntu babihindura ariko ari ibyabo. Naho twebwe turafata rwose tukazana plastique yose tukazana aho,
tutabanje no kureba ibintu byo mu gihugu dushobora guha agaciro, ubukungu twifitiyemo bw'ibintu, turebe duti turabihinduramo iki, kugira ngo yenda bitange akazi, bitange uburyo n'ibindi n'ibindi. Koko rero ikintu cyo gukoroniza, cyo gucakaza cya mbere ni umuco. Murabona ko abazungu baza mu Rwanda bahasanze hari idini rya gihanga rihari, ndetse nabo barabibona, baranabibona, babona yuko nta bantu idini rya kinyarwanda rwose ryemera Imana imwe, ryemera abatagatifu ari bo bita nyine bita abazimu n'ibiki, ariko ibintu byose barabihindura. Yewe n'Imana ari Imana bashaka amazina tutanashoboye, nyine bazana n'Igiswahili bayita Mungu n'iki, ariko ibyo byose turabifata biragenda. Guha agaciro rero umuco, ariko umuco nawe ugenda uhinduka, kuko umuco ntabwo ugomba nanone kubaho umuco ugomba gufunyanga abantu, ariko rero ni ku muco wawe wa gihanga ugomba kurebera nyine uburyo umuco nanone uha abantu ubuzima bwiza, uha abantu kumva yuko bashobora kubana neza badahunyanganywe uburenganzira bwabo n'ibindi n'ibindi. Icyo kintu ni ikintu gikomeye cyane, kuko bakoresheje ikindi ngewe navuga bakoresheje, hari ikintu cyo gukoresha ingufu, bakoresheje ingufu ziteye ubwoba. Muzi ukuntu bagiye bica abantu banze kujya mu bintu by'ubucakara, nk'abatware, abami basangaga babyangaga, bakabafata bakabamanika, bakabica nabi cyane, bakabajyana ahantu bose babibona ko ari uko byagenze, kugira ngo abantu bakorere ku bwoba bayoboke. Ibyo bintu byarakozwe cyane, byarakozwe, bishe abantu benshi, murebe nko muri Congo, muzi ku bwa Leopold wa kabiri nyine, abantu bo muri Congo bishwe biteye ubwoba, barenze miliyoni 10 muri icyo gihe. Nacyo rero ni ikintu cyakoreshejwe, ibintu byo gukoresha ingufu no gutera ubwoba, bagakora ibintu nyine rwose biteye ubwoba kugira ngo abantu batinye, noneho batange ubucakara, bagende bajyana muri Amerika hariya ruguru n'iyepfo. Ibyo bintu byo nanone ibyo ntabwo wabyibagirwa kubivuga, yuko bakoresheje ingufu zikomeye mu bucakara no mu gikoroni. Urebye nabyo ni kimwe, izo ngufu zigenda zikomeza gukoreshwa by'akarere. Ariko nanone yuko ibyo bintu tugomba kubimenya ko ari byo bikoreshwa, noneho tukareba uburyo tubibonera umuti, cyane cyane ko iyo n'ingufu zikoreshejwe, cyangwa se n'ayo mayeri yindi twavuze y'umuco, ni uko bakora ku buryo bagenda abantu babacamo ibice. Rero ukuntu abanyarwanda turi abanyarwanda, twaje kuvamo abatutsi, tukavamo abahutu, tukavamo abatwa, tukavamo abakiga, tukavamo abanyenduga n'iki n'iki. Ibyo bintu bitekereje ukareba icyo abo bantu batandukaniyeho, ukagishaka ukakibura. Abanyarwanda ari abahutu, ari abatutsi, ari abatwa, bavuga ururimi rumwe, batuye hamwe, yewe barya kimwe, nta bintu badakora kimwe. Ari ukumva ngo bubaye ubwoko, ubwoko wabushaka ukabubura, ariko ntibitubuze kwicana. Ni ibintu nk'ibyo rero yewe n'ako kantu nanjye nagira ngo nogeyeho, kugira ngo mu kiganiro namwe murebe niba hari akandi mwanyunganiraho. Murakoze.
urakoze cyane Dr Nkiko Nsengimana. Ndibutsa abatwumva ko iyi ari radiyo Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe. Tukaba turi mu kiganiro gifite inyito ishema ry'umwirabura igice cya gatatu. Muri iki kiganiro kandi ndibutsa ko turi kumwe na Dr Nkiko Nsengimana na Bwana Blaise Nicyoribera, mukaba mwagiteguriwe na Sixbert Musangamfura. Nagira nunganire Nkiko aho yarageze nabwo mu magambo makeya, cyane cyane nerekana ukuntu rwose abanyafrika imyifatire yacu uko twitwara mu bintu ari urukozasoni rwose. Dusetsa abantu baturuka mu bihugu bitandukanye hirya no hino. Iyo baturebye usanga birabatangaza ukuntu abazungu baje bati nimujugunye imico yanyu, tukemera tukayijugunya. Abantu ugasanga bibaza bati ariko ibyanyu mwarabijugunye, mukurikira iby'abandi mudafitemo n'amateka, mubona ibyo by'abandi mukurikira muzabigiramo bizabageza hehe? Muzatera imbere gute nk'abanyafrika igihe ya gakondo wa mwimerere wanyu mwemeye mukawujugunya? Kuko intambara za mbere zabaye abanyamahanga baje muri Afurika, abantu bari baturutse hirya no hino. Yenda Blaise waza kutuganirira ku bijyanye yenda n'igihe abanyafrika babonaniye n'abanyamahanga, ariko ntibiduteshe nyine ko dukomereza handi wari ugeze. Tutabona umwanya twazavuga ikindi gihe, ariko navuga ko mu kubonana kwa mbere abanyafrika barwanaga ku byo bari bafite, babonaga ari ibintu bikomeye bashobora no gupfira. Ibyo byari nyine aho batuye, imico yabo, ya mihango n'imiziririzo n'ibindi byabo byihariye na za gakondo zabo, bikaba ari ibintu bikomeye cyane bumvaga banabipfira. Noneho bigera ubwo umunyafrika abireka, ahubwo afata ibya wa wundi waje amugira umucakara. Aba ari byo agerageza kuba byo, aba ari byo agerageza kwigana, nk'uko banasobanura biriya by'uko abazungu baza bavuga ngo baje gukerebura abantu basigaye inyuma. Nka kuriya mu Rwanda bavuga bita abatwa ngo nabasizwe inyuma n'amateka. Ugasanga n'abantu muri leta n'abategetsi bo muri leta bavuga ngo igice kimwe cy'abanyarwanda ngo nabasigajwe inyuma n'amateka. Rwose ukuba nka ministre arabivuze muri discours, akabona ko hari abantu ngo basigajwe inyuma n'amateka, akibagirwa ko leta inshingano ya mbere yari ifite ari ukugira ngo kugira abo ngabo nyine basigazwe inyuma y'abandi. Inshingano ya mbere leta ari kugira ni ukugira ngo abenegihugu bareshye, bagire uburenganzira bumwe ku gihugu cyabo, banashobore mbese kugera ku mutungo w'igihugu cyabo, bityo bose babone ibabeshaho. Niba igihugu cyabo giteye intambwe mu burezi, mu buvuzi n'ahandi, bigere kuri abo banyarwanda bose, aho kugira ngo usange muri leta nabo bemera ibyo bice, bavuga ngo hari abasigajwe inyuma n'amateka. Ugasanga rwose ari ikintu bavuga bati hari ututuro tugerageza gukorera abasigajwe inyuma n'amateka, nk'aho ari nk'uko abantu basigara inyuma abandi ngo bakajya imbere, kandi bose igihugu ari icyabo. Ugasanga rero muri Afurika abantu rwose baradindiye kubera imyumvire, iyo myumvire nyine igayitse, iyo myumvire abakoloni badusigiye. Hari aho Dr Nkiko yavuze ati ururimi, ukuntu ururimi ari ikintu gikomeye cyane, yerekana ukuntu biriya byo kuvuga ko mu Rwanda no guhera mu mashuri abanza abana bagiye kujya biga Icyongereza, ibyo kwiga Ikinyarwanda bikavaho. Ni ukuvuga ko iyo gahunda nikomeza, dutekereze nko mu myaka 50, imyaka 100 iri imbere, imyaka 200 iri imbere, Ikinyarwanda gishobora kuzaba kitakiri ururimi rwandikwa, kubera ko ntabwo nyine n'abana ntabwo bazaba barwiga mu mashuri, ruzaba rwaravuyemo. Gahunda ya leta ya FPRDMA iramutse ikomeje, noneho n'abazayisimbura bagakomereza kuri uwo murongo, ni ukuvuga ko mu myaka 100 irenze, Ikinyarwanda ntabwo rwaba rukiri ururimi rwandikwa. Yenda kuvugwa rwaba rukivugwa, ariko rwaba ari rwa rurimi nyine kwa kundi bavuga ngo ururimi rwarazimye. Ni ururimi rukonjamye nk'urwo tuvuga ubu. Yego, hari ururimi nyine ururimi rugenda ruzima gahoro gahoro, ukazasanga ururimi baravuga bati hano hahuze ururimi runuru nta rukihaba. Nyamara iyo urebye nk'ibihugu byo mu Burayi kandi ibihugu byateye imbere ku nzego zinyuranye,
navuga nk'ibihugu yenda nk'ibyo muri Scandinavia, buri gihugu cyose, kandi ibihugu bitanatuwe cyane, ni ibihugu bitanatuwe cyane, ugasanga ariko buri gihugu cyakomeye kuri uwo muco wacyo, gifite ururimi rwacyo, gifite za gakondo zacyo, nyine nubwo idini y'abakirisitu ryaje rikiganza hose, ariko nibura usanga nk'ururimi rwabo indimi zabo barazigumanye. Ubwo navuga nk'ibihugu bya za Finland, za Denmark, za Sweden, niyo wanajya hirya aho ngaho ukajya no muri za Portugal, hariye mu Burayi, nyine Burayi bw'epfo, aho naho ni ahantu bafite ururimi rwabo bakomeye, ahubwo bagerageje nabo kujyana hirya no hino aho bagiye bakoroniza, ugasanga indimi zabo bazikomeyeho, aho ngo bajye mu kintu cy'ikigare cyo kubwenda bati mureke dufate ururimi rumwe twese turabera, tujye tuvuga ururimi rumwe twese. Birumvikana ko indimi zishobora kuganza izindi, ariko hakaba gahunda zo kurengera ururimi rwa kavukire, rwa rurimi rwa kavukire ndetse n'imiziririzo ya kavukire, hakaba za gahunda zo kuyisigasira kugira ngo itazima, cyane cyane ko ari nabyo abantu bavuga bati nko mu Rwanda bavuga ngo kiliziya yakwiye kirazira, none ugasanga za kirazira zari mu muco w'Abanyarwanda zavuyeho, zimaze kuvaho, bigeraho Abanyarwanda birirwa bica abandi nk'aho bica ibikoko, Abanyarwanda bakica abandi kumva nta n'icyo bibabwiye. Nagira ngo no gutindana iri jambo risubize Bwana Blaise nicyo ribera, akomereze aho yarageze, ariko nibi twavugaga ubwo nawe ashobora kubyuzuza. Ariko nagira ngo twongere twibutse yenda n'abatwumva, Blaise nicyo ribera, nagira ngo utwibutse igitabo wanditse kuri ibi bijyanye n'ishema ry'umwirabura cyangwa ry'Abanyafurika. Nagira ngo ubanze wongere utwibutse icyo gitabo, hanyuma ukomereze aho wabigeze. izina riri mu gifaransa ni Nous les nègres, le récit africain contre le récit néocolonial pour la renaissance africaine. Twebwe abirabura, amateka yacu uko twebwe twayivugira, tugereranije n'uko avugwa n'abanyamahanga n'abakoloni, ibintu nk'ibyo, tugereranije n'uko avugwa n'abakoloni, kugira ngo tugane ku buyanja bwa Afurika. Ndumva nshishije rero nk'uko nabivuga. Numva umuntu yabifata gutyo, ahubwo urakaze wowe Ikinyarwanda wowe umusemuzi. Merci. Ndumva wenda kuri iyi ngingo yo kuba turi inganzwa, wenda umuntu yayihinira aho ngaho. Icyo gusa Abanyarwanda batwumva bagomba kumva nuko turi inganzwa mu nzego zose. Ibyo ni ibintu bagomba kwemera kandi bagomba kumva, ko kwirirwa twiterura ngo turigize, ngo turiyubatse, ngo ibiki byose ni ukwitera amajeki, nta kintu bimaze. Ahubwo tugomba kumva ko tukiri hasi cyane, kugira ngo nyine tubashe gukora ku buryo tuzamuka, twizamura kandi tukazamura Afurika yose n'abirabura bose aho bari ku isi hose, gahoro gahoro. Ni ibintu tugomba kugira intego yacu, tugomba gushyira mu migambi yacu. Mu kanya Sixbert bavugaga bari abayobozi bo mu Rwanda, usanga bita bamwe mu bandi mu Banyarwanda ngo bashigajwe n'amateka inyuma. Urumva ko ni abantu bakiri mu mitekerereze ya gikoloni, kubera ko bakoresha imvugo y'abakoloni. Ni ikintu giteye gishobora gusetsa, ariko giteye agahinda.
kubera ko ni ukuvuga ngo si abayobozi b'abanyarwanda bo mu Rwanda gusa, ni abirabura hafi ya bose, kubera uko inzira twanyuzemo mu mashuri twize n'ibiki, twigishijwe n'abazungu, ni ukuvuga dutozwa gutekereza nk'abazungu, kuvuga nk'abazungu, ku buryo rero twese mu by'ukuri turakolonijwe mu mitwe yacu. Ntabwo ubukoloni ntabwo buradusohokamo. Ntabwo rero bitangaje kuba abayobozi bo mu Rwanda bakoresha imvugo nka ziriya. Ni imvugo uzasanga rwose no mu bindi bihugu byinshi by'abanyafurika, ndetse n'abirabura, usanga bagenda bajora bagenzi babo, babafata nyine nk'aba harya bita ngo ikira citoyen de seconde zone. ni nk'abene igihugu bacagase, irindi jambo ryakoresha, ni nk'abene igihugu bacagase. Kuri iyo mitekerereze n'iyo myitwarire y'abayobozi b'abanyafurika n'abanyarwanda muri rusange, ndagira ngo abatwumva mbasabe abazabishobora gushakisha agatabo kitwa Les damnés de la terre, kanditswe ka France Fanon. Niho muri makeya icyo gitabo kirerekana iki? Muri makeya igitabo kirerekana ko ubwo abirabura baharaniraga ubwigenge, mu by'ukuri abenshi muri bo icyo baharaniraga kwirukana abazungu bakicara mu ntebe y'abazungu nabo nk'abazungu, kwirukana abakoloni bakicara mu ntebe y'abakoloni, ariko bagasigara bakora nk'ibyo abakoloni bakoraga. None se Kagame siko akora? Urumva? Ibyo ni ibintu France Fanon yerekana muri icyo gitabo. Abashobora kuzakisoma rwose kuzakishakisha bakagisoma, uwagisoma yahita abona ko nko mu Rwanda ibyo bakora ni ibyo ngibyo. Umuzungu ibyo yaje atwigisha si ibyo. Umuzungu yaraje ati ururimi rwanyu nimujugunye mwiga urwanyu. No mu Rwanda naho bati Ikinyarwanda kireke mu Icyongereza. Neza ni ibyo ngibyo. Ibyo bari bakora. Kandi nashaka kuvugaho, gushimangira kuri iyi ngingo mbere yo kuyivaho, nyine aho ugira uti twataye, baraje baratubwira bati mujugunye ibyanyu, turajugunya. Ndagira ngo numvisha abantu ko mu by'ukuri ibyo bintu byose ni ibintu byagiye binyura mu mupango uzwi, ku buryo kumenya uwo mupango uko wagenze ukumvikana nyine wenda byanatuma abantu bongera kwitekerezaho, tukaba twagaruka mu nzira yacu uko bikwiye. Kuko mu by'ukuri uko byagenze abazungu n'abirabura aho bagiye banyura hose, bakoresheje ingufu. Ni ukuvuga ngo nta mwirabura n'umwe wigeze wemera guta umuco we, guta gakondo ke, gutanga ubutaka bwe, gutanga igihugu cye, gutanga abantu be gutya. Ntabwo byigeze bibaho. Abirabura birwanyeho. Urumva, abazungu baje barwana, abarabu baje barwana, bashaka kubatsindagira imico yabo, gakondo zabo n'ibiki. Abirabura barabyanze rwose, barwanira gakondo zabo, barwanira nk'uko babivugaga, barwanira ibyabo, kubera ko babonaga ko ibyabo nyine biruta ibyo abanyamahanga barimo kubatsindagiraho. Ndagira ngo mfungura agakobo gatoya mvuge, hari umunyarwenya, umusaza w'umunyarwenya w'umunyamerika w'umwirabura, mbese ashaka nko guseka abirabura birirwa mu makiriziya basenga n'ibiki. Avuga ati hano muri iki gihugu, muri Amerika,
abakurambere bacu bakira abacakara babahaga ibintu byose bibi bibaho. N'ibiryo babahaga imbwa ntizashoboraga kuba zabirya, imbwa zabo ntabwo zabiryaga. Imyenda baduhaga twari uducocero. Aho baturyamishaga mu mavu. Amazi baduhaga yo kunywa n'ibiziba. Ibintu byose bibaho nibyo baduhaga. Ariko ikintu kimwe baturekuriye ni amadini. None abantu baduhaye ibintu bibi byose bishoboka bibaho. Mwumva ko ayo madini baduhaye aricyo kintu cyiza cyari ikintu cyiza kuri twe? Niba ibintu byose baduhaga byari bibi, noneho bakaza kuturekurira amadini. Iyo mutekereje mugashyira mu bwonko bwanyu, musanga ayo madini cyari ikintu cyiza kuri twe? Urumva? Ubwo reka mfunge ako gakubo. Nuko rero abirabura nyine kuva muri Afurika y'Amajyaruguru, kuva hariya kuri Mediterane kugeza ku nyanja y'Abahinde, abanyafurika rwose batsimbaraye kuri gakondo yabo, batsimbarara ku byabo, barwanya abo bantu bazaga babatsindagira imico yabo, gakondo zabo. Gusa uko byagenze nuko Abarabu, Abazungu bamaze kubona ko bibashobeye, bagiye baropera bajonjora ba bantu nyine b'intwari, baha akanyabugabo abandi kugira ngo barwane ku byabo, barabica. Urumva? Bose bagenda babica, umwe babica, babatsemba. Akenshi birumvikana bari abatware, bari abami. Noneho barangiza kubica bagashyiraho, urumva, kwica umwami, kwica umutware ni ikintu ryari ishyano ku baturage. Abaturage bagiraga ubwoba nyine. Ubwo noneho bakabaha, bo bakimika uwo bihitiyemo, bamaze kumvisha ko nyine agomba kwinjira mu murongo wabo. Mu Rwanda niko byabaye. Musinga ntibamwishe, ariko baramuciye mu gihugu, bimika umuhungu we wari umwana. Byoroshye cyane rwose kumwumvisha ko agomba kujya mu murongo wabo. Ibyakozwe mu Rwanda niko byakozwe muri Afurika hose, ariko ahenshi ho ntabwo bagize amahirwe nk'ayo twagize mu Rwanda, kubera ko batishe Musinga. Ariko handi ho abatware, abami barabicaga, bakabaca imitwe, bakayimanika hariya Rwanda rwose rureba. Nuko bagiye baba abayisilamu, baba abakirisitu. Urumva ko byatangijwe n'igikorwa cy'ingufu. Urumva ko byakomeje biba nyine igikorwa cy'ingufu. Birumvikana ko habayeho za kampanye mu bihugu byose kugira ngo abaturage bemere iyo mico mishya, izo gakondo nshya zizanywe. Abatabyemeye birumvikana ko batotezwaga, baricwaga. Ibyo rero kugira ngo uhindure imitekerereze y'abantu, generation imwe irahagije. Generation zikurikiyeho zibifata nkaho ari imico yabo, nta nubwo birirwa babyibazaho. Urumva? Nta nubwo birirwa babitekerezaho. Nibyo birimo kutubaho uyu munsi. Nta na rimwe urumva, nyuma ya generation y'abasogokuru cyane cyane, twebwe ni n'ibyavuba, ariko ugiye nko muri Afrique du Nord na Afrique y'Iburengerazuba, hariya muri za Senegal, muri za Kiyose, muri za Mali, ho ni bya kera cyane. Uzafate umumariye uwo ari we wese muzahura, umubaza uti mwita Imana mu rurimi rwanyu gute? Azakubwira ngo ni Allah. Allah ntabwo ari ururimi rwe. Urumva? Nuko ngo bibagiwe n'ukuntu mu ndimi zabo bitaga Imana. Iyo ni exercice nakoze n'abantu benshi nahuye nabo, baba Senegalais, baba Malien, baba Burkinabe, nkababaza mu rurimi rwanyu Imana muyita muti? Bati ni Allah. Ariko Allah ntabwo ni Icyarabu, ntabwo ari ururimi rwawe. Ati ntabwo mbizi mu rurimi rwanjye, ati ntabwo mbizi. Urumva aho iyoza bwonko ryageze, kugeza naho bahanagura mu bwonko ukuntu abantu bita Imana mu rurimi rwabo. Urumva ko ni ibintu bikaze cyane. Twebwe n'ibyavuba, ndumva nta n'imyaka 100 biramara.
ariko murabona intera bifite mu iyuzabwonko ryo kuba abanyarwanda bari muri Yezu, muri Bikira Mariya, muri biki ibintu nk'ibyo, muri Muhamadi, ibintu nk'ibyo. Urumva nkunganiye gato, ikintu kigaragara cyane nuko bira by'amadini, nubwo reba nko mu Rwanda baravuga bati abanyarwanda 90%, ntabwo imibare nyizi neza ariko baravuga ngo muri za 90% ni abakirisitu. Nyine ubwo abakirisitu bari mu madini y'abakirisitu nyine atandukanye, ubwo hari Gatolika, hari abo bitaga abaporo, hari abo bitaga abadivantisite n'abandi. Ariko ugasanga nyine bati 90% cyangwa abarenze ni abakirisitu. Noneho wareba ubutumwa bwa Kristo nk'uko tubona muri Bibiliya cyangwa nk'uko bwigishwa, mu by'ukuri iyo biba bikora, iyo iryo dini koko cyangwa iyo iryo yobokamana iyo riba ryarashinze imizi mu banyarwanda, ntabwo abanyarwanda bari gukora jenoside yakorewe abatutsi, ntabwo bari kuyikora, kubera yuko nyine urebye iyobokamana rya Kristo uko rivuga, nta hantu riri nyine ryashishikariza abantu kwica abandi, ariko ni ukuvuga ko abanyarwanda babigiyemo kubera ko byari nk'amajyambere, babijyamo kuko byazanywe n'abakoroni, babijyamo kuko bumvaga mbese ari byo bintu bigezweho, ariko mu by'ukuri ntabwo byabaye ibyabo, ntibigeze babyibonamo, ntibigeze babyiyumvamo, nta nubwo mu buzima bwabo abanyarwanda bigeze babaho nyine nk'uko Bibiliya ibyigisha. Bityo rero bikaba bigaragaza ko nubwo baje intambara mbese abazungu bari barimo niyo gusenya ibyo basanze, bagashyiraho ibyabo, bakavuga ati bizafate ku rwego urwo ari rwo rwose bizafataho, ariko ibyari bihari bisenyuke bigende. Ndibuka ko mu kiganiro cya mbere kuri ibi ngibi twavuze, hari urugero twavuze rw'umwongereza wagiraga inama Ubwongereza igihe bwari muri gahunda zo gukoloniza Afurika, avuga ati ibyo nabonye hariya nyine ni babandi babanzaga kugenda b'inkomarume bakagenda bareba imico n'ibindi ahantu ko hameze. Yaranditse ati ibyo nabonye bariya abantu bateye imbere mu myumvire, mu mico yabo, mu migenzo yabo, ku buryo usanga bafite n'ukuntu banubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu kuturusha, ku buryo bariya abantu kugira ngo tuzabashobore birasaba ko tuzasenya imico yabo, indimi zabo, n'iyo miziririzo yabo, noneho tukabisenya kugira ngo mbese bibure bongere batangire bundi bushya, tubone uko tuzashobora kubahaka tubagire ingaruzwamuheto. Nagira ngo ndabona n'amasaha ariho agenda, hari ntaza kwibagirwa, hari kuko ibiganiro dukora wa mugani ni uburyo kugira ngo tunavugane n'abatwumva bakurikira ibiganiro byacu. Hari nk'uwavuze ati ko kuki muriho mushyira imbaraga kuri ibi biganiro bivuga ku ishema ry'abirabura, kandi mu Rwanda ikibazo dufite gikomeye, ngo kuki mutubwire nyine ku ishema n'ubuyanja by'umunyafurika by'umwirabura, kandi icyo dukeneye ari demokarasi no gukuraho igitugu kiri mu Rwanda. Urumva ko nk'ibi ngibi turiho tuvuga byo kugira ngo by'ishema ry'umunyafurika, by'umuco w'umunyafurika, bya gakondo y'umunyafurika, hari abumva ko icyari gikwiye kwihutirwa ari uko mbese abantu bajya muri ruhurura y'ibi n'ibi, aho kugira ngo abantu banarebe n'aho tuva, kugira ngo tube ariho dukura nyine, turebe ku isoko tuhakura imbaraga zituma dutunganya neza n'aho tugana. Nagira ngo wenda niba nka Dr. Nkiko yagira icyo avuga kuri icyo ngicyo, kuko ni kimwe mu bibazo bari bambajije abantu bumvise ibiganiro byacu, yagira icyo kivugaho, noneho tukagaruka aho Blaise yarageze agasubira ijambo. Dr. Nkiko Nsengimana, ngo kuki dutinda cyane kuri ibintu by'ishema cyangwa se ku buyanja bw'umwirabura cyangwa bw'umunyafurika cyangwa bw'umunyarwanda, kandi igikenewe cyane ngo ari demokarasi no gukuraho igitugu mu Rwanda? Urakoze cyane. Nibyo by'ubukoroni nyine, ko abantu birukankira ibyihuse nyine,
ntibabanze gusobanurwa biti ibi bintu bivuye hehe birajya hehe, ariko nagira ngo nkwereke ko naho tuzahagera mu bantu bashyizeho nyine ibyo turimo kuganiraho by'ishema ry'ubunyafurika by'ubwirabura, demokarasi, uburenganzira muntu, biri mu nshingano, biri mu ndangagaciro zikomeye abo bantu nk'aba Marcus Garvey bari bafite. Aho hantu rero nituhagera ni ngombwa ko ducukumbura tukagera tukavuga ibintu aho bituruka, kuko impamvu turimo kuganira ibyo ni uko tubona yuko mu gaciro, mu indangagaciro ry'ubunyafurika, nk'uko maze kubivuga nyine kuri Marcus Garvey, tuzi ko rwose ari we niwe muntu wa mbere waharaniye ubumwe bw'abanyafurika. Icyo kibazo iyo nshingano irahari. Ni ngombwa rero noneho abantu nibumve, ntabwo ari ibintu navuga ngo bishingiye ngo muri demokarasi ngo yavuzwe n'abazungu n'ibiki. Ni abanyafurika, ni abirabura ubwabo. Tuzagira n'aho tubona yuko ibi ngibi n'aya mategeko tuvuga nyine y'uburenganzira muntu turimo kuvuga, tuzasanga yuko abanyafurika nibo ba mbere mu kirangantego cya 14 na 5, ayo mategeko, ubwo burenganzira muntu bwa mbere, ubwo burenganzira muntu mu kinyejana, washaka kuvuga mu kinyejana? Mu kinyejana, urakoze cyane. Mu kinyejana cya 14 n'ubu ari 14, nibo ba mbere babishyizeho. Ubanza ari na mbere yaho, kuko numvise uko bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu byamamajwe cyane guhera kuri ba Sunjata, ubanza ari Sunjata Keita wo muri Mali. N'icyo gihe ubwo Blaise yaza kunyunganira, ariko ibyo bikiri kera. Oya, n'icyo gihe noneho rero ibintu byaje hashize ibinyejana 4, abari bo bavuga ngo niho ibintu bituruka. Nk'uko tuzajya twerekana ibintu yuko urabona ibintu byerekeye ubumenyi, buhanzi, ubumenyi, abirabura abanyafurika nicyo kintu bashyiraga imbere. Tuzerekana ukuntu wa mugani ibintu byo kumenya isi, ibintu byo kubaka, ibintu byinshi, ubuhanga bwinshi ariho buturuka. Urumva ko rero abantu barirukankira ibintu batari bumva n'impamvu yabyo. Nibumva rero impamvu yabyo aho bituruka, umuzi, bakumva ko umuzi ari umuzi nyafurika, bakumva ko ari umuzi mwirabura, bazajya gushaka noneho bumve bati iyi demokarasi noneho tuyubake dute, atari ukugira ngo uvuge gusa ngo mu Bufaransa hari iki natwe dukora ibi, ahubwo tuvuge duti umuco wacu mu nshingano ugitangira dore ni ibi, tugeze ahangaha tubyubake dute. Nuba rero ntabwo rwose akenshi abantu nuko birukagira ibintu ngo barashaka igitugu kugikiza. Bazagikiza bate se nyine batumva uburemere bw'umuco, uburemere bw'ubumenyi, uburemere bw'amateka, uburemere bw'indangagaciro, uburemere bw'umushinga wa politiki. Igihe rero abantu batazashobora kumva ko ari ibyo bigize demokarasi, nta kintu kizakorwa nyine, bizaba ibintu nyine bivuga ngo byo kuvuga ngo icyangombwa abazungu barashaka iki, niki bashaka twebwe tutabaha, ngo Kagame abaha ngo natwe twabibaha ariko batureke. Nta bwigenge tuzaba dufite, nta kubaka umuntu, nta kubaka Afurika tuzaba dufite icyo gihe. Ibintu turimo rero bizatwereka yuko
ibihugu byacu niba ari 53 54 hari ubu ngubu byo muri Afurika bizatwerekana yuko kwishyira hamwe nitutishyira hamwe ntaho tuzagera. Abantu bavuga rero ngo bararwanira ngo demokarasi no yihuta ni batumva impamvu turimo kuvuga ibi ngibi, ntibazumva impamvu nituvuga yuko Afurika igomba kuba ntavuga igihugu kimwe kugira ngo ikomere, kuko ntabwo ibyo bazabyumva, bazavuga ko nanone turimo kubatesha igihe. Murakoze karukira ngaho. urakoze cyane. nagira ngo yenda kariya twari tuvuze kugira ngo niba abadukurikira niba yenda bibaza bati umwami twavuze muri Mali icyo gikomangoma Sunjata Keita yabayeho ryari, bavuga ko ngo yapfuye mu mwaka w'1255, akaba yari yarubatse nyine uruhugu runini cyane rwari hariya hari Mali, ukagenda nyine ugafata igice kinini cyane cya kariya karere ku burasirazuba bwa Afurika. nagira ngo dukomeze Blaise. Ubwo ni ikinyejana cya 13, nari navuze ikinyejana cya 14. Ni ikinyejana cya 13. iyo komande iki kintu bakita la charte du Mandé, et nayi reproduije mu gitabo cyanjye nayishyizemo, abazashobora kukibona bazayisangamo uko yakabaye. ni ukuvuga mu by'ukuri iriya declaration ni ukuvuga mbese iriya tangazo rihuriyeho n'ibihugu byinshi cyane byo ku isi ry'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, usanga hari ingingo nyinshi cyane bivuga zari muri iryo tangazo cyangwa se muri iryo teka yari ryaraciwe n'uyu mwami Sunjata Keita muri icyo gihe cy'ikinyejana cya 13, nk'uko mbese byagiye binandikwa n'abahanga basuye utwo turere kera cyane, barimo abantu hari uwo muri Maroc witwaga Muhammad ibn Battuta, harimo n'abandi ba Ibn Khaldun. Abo bose babyanditseho nyine bandika ku buhangange bw'uwo Sunjata, n'ukuntu yari afite ibitekerezo isi yaje kugeraho mu by'ukuri nyuma y'imyaka myinshi cyane. Wari warangije kuvuga yuko ririya teka rya Sunjata ko wari warishyize no mu gitabo cyawe, ku buryo wagira amatsiko yo kugira ngo abe yareba ibikubiyemo, yagishaka akaba yabisoma. Nagira ngo ukomeze rero aho wari ugeze imbere igihe twagucaga mu ijambo, kandi tugende tugana ku musozo, ndabona amasaha ariho agenda. buriya ndumva wenda kuri ibyo twavugaga ndumva twabisubikira ahangaha. Gusa akantu nashaka kuvuga kuri uwo muntu uvuga ibya demokarasi, nibazaga demokarasi avuga iyo ariyo, kubera ko demokarasi nayo ubundi yavukiye muri Afurika, kandi demokarasi y'abanyafurika itandukanye cyane na demokarasi numva ashaka kuvuga, kubera ko rumva n'umuntu wo mu gihe cyacu, ndumva ashaka kuvuga nyine demokarasi y'abazungu. Ubundi demokarasi y'abazungu ntabwo bivuga ko ngo ari ubutegetsi bw'abaturage buvuye mu baturage bukorera abaturage, nyamara n'iryo jambo ntabwo aricyo bisobanura. Demos ivuga populace na Kratos cyangwa Kraiten bivuga komande. Mu by'ukuri urabona ni nko gushyira umugozi mu ntuza mu ndogobe cyangwa mu kimasa, ukayiyobora nyine n'ikiboko, ukayikoresha ibyo ushaka. Niyo demokarasi amfete y'abazungu mu by'ukuri, uretse ko bo uko imyaka yagiye ihita bagiye nyine babiteuriza bakabivanamo ibyo ubu ngubu tubona uku nguku, ariko mu by'ukuri demokarasi y'abazungu itandukanye na demokarasi yahimbwe muri Afurika. Tuzabigarukaho mu bihe biri imbere.
sinzi niba twabona igihe cyo gukomeza noneho kuri iriya ngingo yindi yo gusobanura impamvu turi twabaye inganzwa nyine twabonye ko turi inganzwa hafi mu nzego zose, hanyuma impamvu turi inganzwa rero ni iyihe, ni kubera iki? Sinzi niba twabona igihe cyo kubikomeza. Ndumva twabishyira mu kiganiro cy'ubutaha aho wenda kikazabanguka, noneho tukagana ku mwanzuro w'iki ngiki. Nkaba nagira ngo buri wese afate ijambo nk'umunota umwe hanyuma twanzure kino kiganiro, mpereye kuri Dr. Nkiko Nsengimana. Njyewe ndumva nta kindi nongeraho, ndagira ngo dusoze ubutaha nyine tuzagaruka kuri iyo ngingo ikomeye y'impamvu. Ndumva nagarukira aho ngaho, hasigaye ubwo ndagira ngo abatwumvise niba hari ibibazo bibateye bazongere batwandikire kugira ngo turebe yuko ibisubizo twaba tutashoboye kuvuga muri ibi biganiro. Murakoze. Urakoze cyane. Nsubije ijambo bwana Blaise Nicyoribera asoza ikiganiro. Nanjye ndumva nakunga mu rya nkiko, nkaba nasaba abatwumva, abafite ibibazo, abafite ibyo batwunganiraho, ko nabo bafite ijambo. Ntabwo turi hano kuvuga amavanjiri. Abafite ibitabo bishobora kutugirira akamaro, bishobora kugirira akamaro abatwumva, nabo baduha amatitire yabo tukazabitangariza abandi. Mbese abatwumva rwose bumve ko bisange, bizane, bumve ko nta badahejwe, ko nabo bafite ijambo, bafite icyo bashobora kuvuga, bashobora gukora za commentaire, ibintu nk'ibyo. Murakoze. Bwana Blaise Nicyoribera na Dr. Nkiko Nsengimana, ndabashimiye cyane ibitekerezo bikomeye cyane mwatanze muri iki kiganiro. Ikiganiro twahaye inyito ishema ry'umwirabura, igiti cya gatatu. Nagira ngo rero bakunzi ba radio Ishakwe, inshuti zacu, basangirangendo, banyarwanda, banyarwandakazi, namwe bandi mwakurikiye kino kiganiro, tubashimire ko mwaduteze amatwi. Tuributsa ko iki kiganiro nyine cyakozwe kuri uyu munsi tariki 5 Nzeri umwaka wa 2020, kikaba ari cya radio Ishakwe, ijwi ry'ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe. Mukaba mwakigejejweho na Sixbert Musangamfura. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha ngaha. Blog Talk Radio.